稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别turabakunda cyane kwizera Yesu TV hano dukore ibiganiro bitandukanye ni kuri Alarme Alarme Ministries ni ikigo kiza cyane gifite ibikorwa bitandukanye kandi bishingiye cyane cyane katuvuge ngo kwiyoboka mana ndetse no bisata bitandukanye by'ubuzima busanzwe imibereho myiza ndetse n'ubukungu hano muri iki kigo cya Alarme uhasanga amacumbi meza ukasanga amasalle de conference cyangwa ibyumba wakoramo inama ndetse no gutegura ubukwe uhasanga ama jardin jardin nziza zitandukanye aho wakorera ubukwe n'ubundi hasanzwe hakorerwa ubukwe nanze kuvuga ngo amakwe atazajya mu Nyarwanda nkosora ahubwo hakorerwa ubukwe butandukanye uhashyira amatente rwose ugasanga haraberewe haba ibikorwa byinshi guhakorera amahugurwa barakwakira cyane ni Kagugu hano Ikagugu ni isuherereye tuvuge mu gakiro ka Gisozi werekeza n'ubundi zabatsinda cyangwa za Kagugu ni buryo bwawe ujya kuri centre ya Kagugu yuvuye za Nyarutarama iyo ngiyo ni ibumoso urenze urusengero gato rw'abagatolike niho kuri Alarme wasanga amazu meza aho wacumbika nyine ukaberwa neza ndetse ukabata n'amafunguro bakora catering bakora ibintu byinshi kufata makwe bakora commande bagateka ni byinshi bakora byiza cyane hano kuri Alarme niho dukora rero niho wadusanga nubwo icyicaro cyacu nka kwizera Yesu TV kiri muri Leta z'Ubumwe za Amerika ariko twebwe tugiye gukora dukorera hano kuri Alarme Ministries ko ariho hano usanga nanone habereye hari amahumbezi ni heza bafite ibyiza bamwe akavuga ngo bari abantu uri muntu avuze ubutumwa ariko ari yemeye ntiyavuze Kristo yivuze ubwe kukibizamo intambara umuntu ko bari muvuga ubutumwa kivuga kandi iyo yivuga ngo asenya abandi ibyo bivuga wiki aya bundi kwivuga si bibi ahubwo no gutinda wivuga kuruta message wari wazanye uzajya kumva mvumo na mazimeno ta 40 ngo ari gutanga intashyo ngo twaturutse ngo Kigali ngo turabanza ngo tujya ngo Tel Aviv ngo tugeze muri Israeli akavuga amakuru yo mu Israeli narasoma no murongo kandi afite iminota 40 agahita akubwira ko navuye yagiye mu Buhinde nyuma yahajya muri Amerika aramanuka ngo agarutse ngo anyura muri Qatar iminota ikarangira atarasoma ijambo ry'Imana nicyo kibazo ari kuvuga butumwa se nta na gitoya no umuntu ukoza kivuga ibigwi amatitre yose naho yaciye n'ubuhangange bwe ntacyo wibuke iyo uhagaze hari imbere bamaze gusenga ijambo ry'Imana rigeho ntago baba basengeye ijambo kuko ryo rirejejwe baba basengeye wowe kugira ngo wezwe uvuge ibitunganye niyo mpamvu bavuga ngo ntaba ari we izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro ubwo rero utangiye kwivuga ubu baye wowe kandi wowe nta kintu ufite cyagira icyo kitumarira keretse kubihabwa sugira Steven ngiye kuvuga ubutumwa wo ukora gute presentation yikore nk'ugiye kubwiriza aka kanya nago ni ikizamini nitwa Steven sugira ndashima Imana ko nkijijwe dusoma ijambo ry'Imana nuko utangira niko bigenda hano hose uzambona nuko uri kw'Imana nabwo nari natanga ntacyo ngo abantu baranumye ko badutuma ni benshi bitamabwira naho naturutse babasohoje Nese ni ngombwa ngo mvuge ngo ikabuge rugende rw'amagana kayo nzakira mu ruzi ndatemwe rwa gituma kabaje karangaza Nyagatare uyo minota yose ubwo sinari kuba nsobanuye ukuntu yadupfiriye abantu babyumvise wari wajya mu materaniro umuntu yabwiriza abantu ukajya ubona bari gutaha kuri wo kuvuga ubutumwa iminota myinshi yo kuvuga Kristo no kwivuga yayahe niyo kuvuga Kristo kuko niyo twamamaza wivuze se akafata iminota myinshi kandi ababwira ashaka kubemeza umubona gute uremera ko nta muntu ujya bemeza abantu ahubwo baguharara ariko ntabwo bemera baremera ariko nago ratawe ubukwe kwa gatandatu tukavayo tuvuga ati kuva tubayeho nibwo bwa mbere kundi wa gatandatu tukabona ububuruta ubukwe kuvuga kwivuga dufate kuvuga Kristo muvuga butumwa kuvuga Kristo no kwivuga ubw'abantu ku giti cyabo bimaze kuzana ibibazo bitandukanye muri sosiyete yivuga butumwa mwibukamana uragira ngo abantu bavuga Kristo gake bakivuga ubwabo urabagirize inama njyewe nabanza kumenya ahubwo uwabatumye kuko bashobora kuba bari muri bya bice navuze ntabwo rero nababuza kwivuga kandi aribyo bafitemo inyungu niba bazi inyungu z'uwabatumye bazaziharanira
ubwo rero inama nabagira twabanza tugamanya ibyiciro baherereye uziko wabaho cyangwa ntago uziko wabaho ndabizi cyane hari n'abantu buriya radio nge ntacyumva umuntu akaranga aho ateranira kuruta ijambo ry'Imana iyi radio oya ntabwo nayivuga kubera impamvu z'umutekano z'ikigali cyangwa zo mu bindi bihugu mwese arakoze mwese kirema umuntu ashobora kugenda akaranga aho ateranira iminota 50 atarasoma bibiliya ubundi abo bantu barakururwa n'iki n'iki bumvise wabanje ukababwira Kristo bo bagashakisha kumenya uwo muntu uri kumuvuga wari Yesu yakoraga igitangaza kimuka abantu ngo bakamukurikira none twebwe turi erega abantu bajye banabisobanukirwa hari ibintu njye numva muri gospel ngo byitwa hit ubundi ibintu bino ntabwo bikwiye kuba amahiti muri ibintu byo bwiga gutumwa nta gutwika bigomba kuzamo gutwika ariko ratwika iki Yesu yaravuze ngo bazabakubita bazabanga babampora ngo bazabarenganya ngo kandi bazanabica ngo kandi uzabica ngo azaba yibwira ko akorera Imana umurimo mwiza none umuntu ukujya akeneye amashyi cyane umuntu agaragara mu rusengero ngo arashimira Imana ko yaguze imodoka ya 500,000 kandi mu rusengero muri korali y'abana bari kuririmba bari abana batega kuko babuze minerivari kandi ari kubigisha imirimo kuki watayikora ngenze abapasiteri bubatse inzu mu maturo batarubaka inzu yo guteraniramo ubwo hari kubanza iki nkawe usesengura umuntu akaba muri etaje ku maturo twatuye kandi turi kwitanga cyakora icyadukorera no kumanika igishushanyo ngo cy'urusengero tuzubaka nabwo tukongera tukayatanga kandi twe harimo abantu bakodesha ibyo wenda tuzabiganiraho ubutaha nitujya kubisesengura ubona biterwa n'icyo abantu kutavuga Kristo cyane mu bivuga butumwa ry'ibokamana abantu bakagaragara bivuga cyane bavuga mafete ibyo babayemo no kuvuga udushya kuri bo aho kugira ngo bavuge Kristo cyane n'imirimo yagiye akora ibyo twabisubiza mu ijambo ritanagoye ubundi abantu batubeshya Imana natwe benshi tubabeshya ko tuyemeye ari abantu bamaze imyaka 50 baterana bafite n'imigenzo y'idini ariko batarakizwa babivukiyemo babikuriramo basanga Krema ni pasiteri avuye basigaho umuhungu washyiraho undi muhungu we biboruhererekane ibyo rero nibyo bigenda bitera ingaruka kutamenya ikintu nyirizina ariko noneho no kwivuga cyane bikazamo kugira ngo cya kintu wabeshya abantu kidasenyuka ukomeze ugishakire ibihamya ariko mu buryo bunasanzwe ntabwo ariko nakabaye mbitekereza icyo natekereza ahubwo nuwo tuvuga reka buriya Yesu ntabwo bidusaba kumuvuga ibintu byinshi kuko arihagije n'amagambo atanu amugize ibintu bitanu byamuzanye ku isi tuzabivuga icya mbere Yesu yaraje kugira imbata zibona umudendezo none abantu ni imbata mu nsengero icya kabiri yaraje ngo babone ubugingo kandi babone bwinshi none abantu baburiye mu nsengero gatatu yaraje ngo abantu babohoke ku ndwara zose kandi yaraje kugira ngo atwunge nase none abantu badutandukanye hari abantu bari mu rusengero bafite ibikomere ku buryo kubabwira Imana badashaka kubyumva kandi ntibanaveyo kubera ko ari ibintu batanzemo nabo nk'igishoro umuntu akavuga ati ndi sekretari muri church nubwo bankomerekeje ariko barampemba ku kwezi ubwo ni ukuvuga ngo cyangwa ndi diakone ko niba amaturo iyo turi kuyabara hari ahantu nabonye batajya bayiba ngo bayabara barenze umwe kandi ngo nabo babapanga batavuganye wenda bayiba ubwo ariko ubundi hari ariko ubundi umuntu yiba amaturo gute niko akunda aterura icyebo agahita avanamo za bitanu agakota mu mufuka ubundi akajya ababisobanukiwe ntibagitura mu biseke ni ku ikoranabuhanga urakoze cyane Steven Sugira umaze kuvuga ubutumwa ahantu hatandukanye ubona gute ivuga butumwa ryo mu Rwanda rishingiye kuri Kristo nivuga butumwa ryo mu Rwanda rishingiye ku muntu wivuga ku giti cye ukurikije n'ibindi bihugu wagiyemo mu Rwanda birakabije ahandi ntibiroroshye cyangwa ahandi birakabije mu Rwanda biroroshye wenda aho nashoboye kugera mu Rwanda biragoye kumenya umuntu ibintu yemeye biravunanye cyane kubera ko abantu benshi bazi ubwenge mu Rwanda abantu benshi bazi ubwenge cyane bazi ubwenge cyangwa bazi ubucakura aya njye ni mbyita ubwenge noneho hano mu Rwanda urabwiriza ukabira icyuya umuntu agafata agapapuro akagacagagura ubwo ngo yafashijwe cyane akaza kakakujugunyongo ari kuguhesha umugisha kandi afite amafaranga mu mufuka turiya dupapuro ntasabone tugura undi ukabije nawe ngo wamenetse ngo wafashijwe cyane akafata agatambaro yihanaguza akaza akaguhanagura inkweto ngo twaye umugisha ibyo nta kintu bihindura ni isuku abagukoreye gusa byose biramwishe bisaba iki igihe ahandi nko muri Nigeria cyangwa ahandi
umuntu afashwa gahita azana kontaki ati umukozi w'Imana ntazongera kugenda n'amaguru urumva iryo bivuga butumwa rero ariko byaba biterwa ko mu Rwanda ari abakene ahandi ari abakire ngo ntabwo ntabwo atura ubwinshi bw'ingano hatura umutima atura umutima sigira Steven kuba twakora ivuga butumwa shingiye kuri Kristo ndetse n'abantu bivuga ku giti cyabo urana biteye izihe ngaruka nziza cyangwa mbi muri sosiyete nyarwanda icya mbere abantu badukurikiye bamenye ko uyu mushinga Yesu yatangiye utahomba twe niyo tutamukorera yaravuze ngo nibiti namabuye byankorera hanyuma twebwe gukorera Yesu ntabwo ari inyunguzi ni inyungu zacu ntazajya n'umuntu wongera kwirata ngo akorera Imana ahubwo ajye ashimira Imana ko yemeye ko ayikorera kubera ko ibyinshi tutakoze Imana yabikoresha abakeye niko yabwiye Eliya yigeze rega gira icyo kibazo cyo gushaka kwivuga abwira Imana ngo ninge muhanuzi usigaye abandi barapfuye Imana iramubwira ngo hari ibindi bihumbi birindwi bitarapfu kamera bari habe no kuyirama Imana ifite abantu rero ibi bintu ubundi erega krema yiri mu kazi utekereza ko nta muntu wagusimbura ubundi ugusimbura aboneka iyo utagihari ubwo badukurikiye bumvisha message ntanze ahangora kabije nese umuntu utagihari yaje gusimbura akora nk'ibyo yakoraga Yesu bintu umwe Yesu yahaye misiyo ko zapfuye zose itorero ryarahagaze n'impamvu ryadandabiranye kabari hari amati ku burigi nubundi nuko ryabaye ahubwo rinini kintu cyose cyabaye Kigali nyine bari sigaranye abandi barapfuye basigaranye amatiku noneho bararyica nubundi ribana amatiku nabyo ntabwo byemera neza ubukirema arakara ngiye kukubaza kamwe ikintu cyose ko cyaguka kigenda kigira imbogamizi kampani noya nini ntabwo bingana n'abakozi baratandukanye ko abakozi baba benshi niko haza n'amatiku kuko baturutse ahantu hatandukanye b'iburengerazuba n'iburasirazuba imico idahuye inyungu zitandukanye nuko n'itorero bimeze ariko amahirwe ni uko nyiraryo yavuze ngo ngewe ndisize ku rutare nubwo amarembo y'ikuzimu yazikuka ntabwo azarishobora hari ibibazo bimaze kugaragara utanga umuti dusosa abantu aho guhamya Kristo cyane barahamya ibigwi byabo ubwo ngiye muri Angliya y'abadahamya Kristo cyane mu nyungu za Kwizera Yesu TV abantu bagahamya afite ibigwi byabo kugira ngo babone bimarketing bifite izihe ngaruka mbi kuri sosiyete noneho tunasoza ikiganiro ya urakoze cyane ingaruka zo ntabwo zabura kuko iyo umuntu yivuze cyane muri ari insengero nakubwira wenda tutari kuri kamera abapasiteri bashobora gupfa zigahagarara kubera ko babizereramo kurenza kwizera nyirumurimo nka babiri gusa oya ntabwo nakubwiye ko kuri kamera bitashoboka ariko hari n'izihari hano zahahoze ba nyirazo bagiye nazo ziragenda iyo bayita church mobile sinzi riba unkurikiye ni ukuvuga ngo ni itorero rijyana n'uriyobora none hari n'icyo bita itorero rya Kristo nubwo umuntu yapfa rikomeza rihari rero njye ntekereza ko aho kuvuga wowe cyane krema krema yakora ibikorwa ahubwo abantu bakajya babaza nyiri ibyo bikorwa wari waba nk'ahantu muri karitsiye nyiraho afite amazu menshi nk'abo mwo muri karitsiye ukajya kumva barimo baravuga ngo hariya ngo ni kwa krema kandi krema hari bakajya baza ngo ariko krema aboneka ryari kandi nawe uhari ariko ibikorwa byatumye krema avugwa kurenza uko yakivuga nta bikorwa rero bareke tuvuge Kristo ni inama turi gutanga hanyuma Kristo nawe azatwamamaza yari nabitwemereye yaravuze ngo umuntu nankorera data azamuha icyubahiro ariko azabanza nkorere none twe turashaka icyubahiro mbere yo gukora bari baguha message igushimira ko wabikuje maya cyabaguye gushimira ko wabikije ayo ubwo rero abantu bareke tubitse hanyuma mu ijuru bazadushimira isi bimenye murakoze cyane tubashimire mwese mwabanye natwe Steven Sugira no muvuga butumwa muramuzi nanone abatamuzi baramumenye tubushimire ko atanze ibitekerezo byaguze cyane kuba bamamaza Kristo na mfete abamaza Kristo atamaza Kristo bakiyamaza ubwabo namaza Kristo bakareka kwiyamaza ubwabo tumushimire cyane wakoze kwitabira ubutumire bwa Kristo cyane krema okay n'abantu bose bari badukurikiye Imana ibahe umugisha okay mwakoze namwe kubana natwe ibihe byiza bye bye buri wese amenye icyo agomba gukurikira amenye aho asengera arebe ni wowe umuntu ukubwiriza ubutumwa aramaza Kristo cyangwa ariyamamaza ese we ninde akomoka he ni muntu ki ndagashoze ni zihe ivuga tumwe rye ni ryihe ni rihe Kristo avuga aramuzi cyangwa ntamuzi ibihe byiza kuri mwese rero bye bye ibihe byiza dusuhurize
abavarimwe bose urakoze cyane mu rugo thank you ibihe byiza kuri mwese Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na sisi